kandi nzokubona n'umunsi no wewe mwibonera mu maso yanjye uri kurya ibyo bikaranze uzamba ushaka n'ubugano wewe umukozi wo mu rugo umushere wawe cyangwa urabona ngiye nakwemera ngewe fise umugabo iyi nka yako wayikurara mu Rwanda hiyo bariyo bateye nkanjye mundi kazoje nawe nta soni tuzamujya mu kazi Yezi sabab ugisubiza chidishima by'abanyarwanda murakasa neza kuri tisabab urubuga rwa YouTube rutangaza komedi sisekese subaka kabisa kubuzima bwacu bwa buri munsi babuwe Nyagatare n'umutari gufite ijwi rikomeye. Hi guys, mumeze mute? Today rero ngiye kubereka uburyo ki ushobora kurya umuneke. Uyu muneke rero ni ubwoko bwa poyo. Urabanza ukawitegereza neza, nizere ko muri kumbona igihe umukihanganire wamara ku yukombese. Hi guys, mwemuretse gatoya kuri live. Nuko muraza kwihanganaho gato, sitani yari yatoguye turayoguje. Rero uyu muneke urabanza ukawufata, wamara kuwureba neza uwitegereza wewe unaenda kudunga wali. Ako wachikamo uri muzima nako kwa imugongo wapi narindi gukora ka live gatoya narindi gukora ka live ariko byose nari nabyogeje amasahane amasafuriya byose nanasoje kubyoza ubwo nuko narimvuze ngo reka mfata kanya ngiye gukora aka live. Arega mu Rwanda barankundaga mfite n'abafollowers batari benshi ariko naringiye kubereka imineke yo muri Romania ukuntu bayitonora. Urabyuka ujya kuri TikTok nibi cyo cyakuzanye ngaha ako mabuza ndakora ngewe ndakora byose mba nabikoze nuko mbangira esa ndakubariye wowe nakuzanye ngo unkorera akazi nakuzanye kujya ku ma TikTok ufinata nakazi wowe I don't want peace. bakinata nakazi gute none cyakuzanye ngaha cyo mu Rwanda nacuzi ku buryo wafata amavideo nkayo ukajya hariya ukiromarika uri kwerekana igikari cyane aho se ni wawe Ikibaye ikigoryi noneho walahi soni uramenye ako kantu ni kabi icucu ikiharage kimerembi gusa hatsoni wewe nibera cyo kiramo kwa jina la Yesu mundebere umuntu iyo simu wayikuye none telefone niyo nakuye mu Rwanda nta kibazo ifite ni uko telefone ni uko cyako inahabura cyakora asoni nuko ibyari bizanye n'ubundi nasanze bitandukanye n'ibyo mwari mwarambwiye naho ubundi nta kibazo gihari kabisa. Kwe twakurondeye tugira ngo uzudukorere hari kindi twakurondeye wewe ujya munsi tukwandikira kuri WhatsApp none ukazi no muri Romania twebwe twari twashatse umukozi wo gukora mu rugo ntabwo twaturimo turarondera umukozi wo kuza ufinata wowe ntabwo wabuze akazi uje gukora ngaha. Ibintu byose nakumva ntabishize ku murongo bireba n'amato yose natunganyije uko urajya mu nzabigenze ne kuko
kandi nta nubwo mba nariye, mba ngira ngo wenda n'aka karayive ndi gukora kubera ko hano muri Romania nta kibazo gihari ku bijyanye na monetization, ndebe ko hari ukuntu najya gutya nkabona n'utubalance nkazagura n'agapantaro wenda kazima, apana ibi ngibi naje mfite mu bwato. Agapantaro kaguze mu biki, uzogumura kora gutyo kugeza igihe mvugiye ni akira amahera ugenda ugura iki. Mabuja mufite umutima mubi koko muvuga gutyo burya. None tuvuge dute uko tuvuga aho birakureba wewe, uko tuvuga birakureba nta soni. Mvuze ni guhera ubu none urajya ukora amasuku, ibiryo by'urajya uteka ujye ubizana ku meza, hama wewe ufate ibyawe ubiteke ubiryo ukwawe, kandi nzokubona n'umunsi n'umwe wewe mwibonera mu maso yanjye uri kurya ibiryo bikaranze uzamba. Fanya raka mukazi vuba asoni sana ndaguha impuzu zanjye zimeze, ndakwiza impuzu zimeze cyangwa muhikariso none yewe ndaguha ikariso ngewe Jina la Yesu mundebere umuntu kwakirewe asoni. Uri kurashaka kununguruka wewe, ushaka kununguruka hano wewe umukozi wo mu rugo, ushaka kununguruka hano wewe, ndahamagara polisi zo muri Romania zikujyana, ushaka kumfata ku ngufu. TikTok fisa aba followers turabashyira mu safari tubaye. Narizi ngo ngiye mbonye sheri none koko ibi yakureba. Tweke ijya ku groupe ya WhatsApp twanditsemo turi kurondera umukozi wo kuza kudufata imirimo yo mu rugo kuko imbwa zacu zarananiwe. Aranyumva niba waraje tukagutegera ukazi no wowe n'amahera wakurarondera yitike niki tukayaguhereza ukaza mu mato ukazi no waruse gukora ntabwo waruje kusinatanga mu mabiti kurasinata wowe. Umviriza kurugutura amatwi yawe ndakubariye, jewe sinzi umugore wawe. Niba twarakwandikiye tuvuga none urakeka ko twari kukwandikira tugiye kuguha akazi twebwe, ko twagombaga kukwandikira tukubwira ko ubonye umusheri wawe. Jewe urabona ngiye nakwemera ngewe fise umugabo. Stop it. Fise umugabo none iyi ndani yawe iyi ndani yawe none bifise umugabo ukeka ko nayitewe n'ikirere cyangwa iyi myuka wera ariko mu byiti wayo sindafise umugabo wowe ntabwo uri umugabo. Urabona nakwemera nuko bishaka kubuzu buba wambaye ona amakabutura n'amagi nakwemera ngewe iyi tayi yako wayikurara mu Rwanda hiyo bariyo batere nkanjye mundi kazoje nawe nta soni. Mviriza ndakubari ntabwo ndi umugore wawe, icyo cyo cyumva ugishyire mu bwonko, ntabwo ndi umugore wawe. Nukuranyumva neza. Ngiye narizi ko nje niboneye umusheri umeze neza, nkajya mfata amafoto n'amavideo turi ku mazi, n'ukuntu nasize mfashe n'amadeni abajama banjye nkabanywesha nkabarisha. Ubu nina bizagenda gute ko? Sinzongere n'umunsi n'umwe kongera kubona uri kufite ibyo bitelefone urimo urafina. Wowe ushaka gukora amavideo y'urukozasoni murayifata ukayinjira uko cyo mu Rwanda mwamenyereye ngo muragurisha amaporodo. Nta soni uri kurazana ubushegu ubona bw'uburaya hano ngaha mu rugo rwanjye. Sana hano ibyo bintu
bazareba na future ye Asante. bazareba. Iyi si murayibona, uzayibona. Uyu mwana urimo ngaha angana nawe utakibona.